Urakoze cyane ibyiyumvo ni byiza. Njye nari mfite icyizere cyinshi cyane, so APR ni ikipe ikomeye turabizi twese, ahubwo twariteguye, twari tubizi ko bishoboka ko dushobora gutsinda. Icyo nabwiye ni ukutishyiraho pressure, turi muri playoff already, ariko ni byiza ko tugenda twagize intsinzi no kuba uwa mbere ntawabyanga. Ariko APR dutsinda difference y'amanota 3, dutsinda difference y'inota rimwe, abiri. Byari gukunda ko tuzamukaho gato, ariko nabira biranshimishije. Abasore batanze ikintu cyose bafite, mu by'ukuri I'm very proud of them. Coach, sano tunyuramo muri make, ni match yari imeze gute ku ruhande rwawe? Ni match yari ikomeye kuko nabitekerezaga n'ubundi. Practically turabizi neza ko APR ikora trop nyinshi. Icyo twumvikanye nuko tugomba kugerageza kuzibira trop zabo, nubwo atari ikintu kiba cyoroshye. Bisaba ko abakinnyi bakora defense bamuvinga cyane, ariko mu by'ukuri bagerageje kuko urabona nemba bafite percentage ya 29. Kuri gihe navuga ko batanze ibintu byose bari bafite. Ikindi twari dufite gahunda yo kwataka paint cyane, bagerageje gukina zone ko batikiza ko tudashobora gushuta. Hari ahantu byabahiriye nibyo, urumva na Damariya ntiyari mu kibuga sometimes, ariko abasore babona ko baje bafite imbaraga, abavuye off bench barakina. Trop 8 muri 24 ntago ari bibi cyane, percentage yacu simbi kuko twagerageje gufata shoot zitari nyinshi cyane, ariko mu by'ukuri navuga ko ntago ari bibi cyane. Coach, tubwire muri make uko wabonye ku cyabaye kuri Dama, ku ruhande rwawe wabibonye gute? Uravuga ku mvune cyangwa imyitwarire muri rusange uruno mukino? Imyitwarire ntago nabwo ni mibi, urumva ni umukinnyi agira emotions, ariko hari abantu bamukoreye ikosa niko yabibonaga, kandi arbitre nagira judgment ye. Nicyo ngiye mbwira abakinnyi, nimba arbitre adasifiye urakomeza ugakina. So kuba yabaye frustrated nibyo, arbitre yafashe icyemezo ko yabibonaga, bizanza kongera kuri review nkana video, ariko ntabwo nabitindaho kuko ngiye nizera ko arbitre ni yasifiye ariko aba yabibonye. Ubu ngubu nanamubwiye ati ufite emotions nibyo ugomba kuzikontrola kuko turagukeneye no mu gihe gitaha. Ukomeje gukimvune, imvune ye ntabwo yari ikaze cyangwa imvune yagize hamstring, ubwo wenda baraza kumurivinga barebe nimba bidakanganye cyane. Okay coach, ngaho tunyuriyemo muri make uko regular season irangiye, musoje aka kanya mufite amanota 29. Birasaba ko bizaterwa n'uko APR izaba yitwaye wenda muri match izakurikira ifitanye na Tigers, kugira ngo hamenyekane ese musoje ku mwanya wa kangahe, hanyuma unaduhe ishusho winjiranye muri playoff ndetse n'intego mugiye kujyana. Ikintu cya mbere navuga, dutangira sezo nta muntu n'umwe wari dufitiye icyizere, ariko ndibuka mu nyamakuru twaganira namubwiye haracyari kare, tuzaganire muri retour. Icyo nemera cyo nuko ubu ngubu ibyo nababwiye ni ntabwo bafite abakinnyi icyizere benshi, ariko nimbona bana cyane cyane abanyarwanda bari roko hano bose bagerageje kugenda bazamura urwego. Ikindi kintu cyadufashije, Jeff amaze kuza, ni umukinnyi ufite experience nk'umumeneri mwiza, yagerageje kuzana ni no muri dere, is a good leader, he tried to bring cohesion and everything, so his experience mu by'ukuri navuga ko n'abandi bakinnyi arabatrustinga, akabagira icyizere, ukabona ko bituma nabo bumva ko bishoboka. Nimba warabibonye uburyo Hervé yakinaga, Sage, Didi, Bruno uyu munsi, bose ubona ko ari abantu abaha icyizere buri munsi kandi bikagaragara, bakora n'imyitozo myinshi. Hanyuma dushishije noneho winjiranye muri playoff, Patriot turayitega iki? Playoff aba ari game nyinshi, ni ukuvuga ngo itandukanye na regular season, ariko ikintu cya mbere ntabwo ari ubwa mbere Patriot igiye muri playoffs. So icyo tuzi ni uko one game at a time, buri game yose imwe kuri imwe. Icyo nakwizeza abantu ni uko tuzatanga akazi, abantu badushyigikira bagume baza ari benshi. Turasenga ko abakinnyi bacu bakomeza kugira ubuzima bwiza, ibindi muzabona playoffs zimeze neza. Ni ikibazo cy'amatsiko, ni mu bishobora murakidusubiza. Ese twaza kubona amaraso mashya yiyongera kuri mwari mufite,
ese intego birashoboka ko igikombe umwaka cyaboneka muri Patriot? urakoze iby'amaraso mashya buriya iyo urebye ushobora kuzana abakinnyi benshi nibyo mu minsi isigaye, ariko ntabwo ushobora kugura iyo character y'abakinnyi bafite uyu munsi. Njyewe ikintu cya mbere mbwira abakinnyi uko there's no one else coming to save them, it's we and ourselves, and I believe the way the team is today, uburyo bameze, kuko umubare w'abanyamahanga turawufite. Ntabwo nibaza ko abakinnyi twamaranye iki gihe wavuga ngo ku munsi wa nyuma cyese yagize ugira ikibazo, kandi uko bameze uko bazakina, kandi intego dufite tuzayigeraho. Iyo ntego ni ubundi urumva intego ya mbere ko ari uko tugera muri playoff. Indi ntego ya kabiri ni uko dukina with the passion every single game. Buriya gihe ntabwo nkunda kubwira abakinnyi ngo mbashyireho pressure ngo muratwara igikombe muragira gute. Igikombe gitwara uko watsinze match. So we go one game at a time nkuko nakubwiye. Ibindi bizagaragara mu kibuga. Murakoze. Switch it on first. Hi Jeff. How you doing? How are you? I'm amazing. First of all, congratulations. Tonight you lead your team to win tonight's game. What is your reaction, first of all? Man, I'm extremely proud of my team. You know, for us coming out, we've been drilling all week, 2 weeks. You know, the last 2 games, and we really wanted this game right here. This was my the first team I played when I arrived here. And I told Coach, you know, hey, I want to beat this team. You know, for the simple fact I haven't beat them in 2 years. So this game means a lot to us, organization, coach, to everybody. So as you can see on the court, how hard we play, and, you know. So it means a lot to us as an organization going in before the playoffs. Okay. You qualified for the finals, playoffs. What will be your target as players? Well, number one, our goal is the championship. You know, when I come, hear a lot of things about we wasn't supposed to make the playoffs, and now we're here today with another goal. First goal is to make the playoffs. Now it's the championship. You know, so we striving for a championship, nothing less. Okay. How do you find your teammates? The level performance? How are them? How do you see them? Now, it's been a great process to see them grow as I'm here for the last 3-4 months. Just emphasizing things, the small detailed things the coach wants, and far as like just being in the right spots and understanding the goal, you know, and you know, coach translate everything, and I just, you know, I'm an extension of him. We just tell them what we need to do, and hey, and we're coming together. Okay. If I evaluate your performance, how you play, how you perform, I see the spirit. First, I see the spirit. Yeah, the techniques are there. You are a very good team. But compared to the other teams which are qualified to the finals, to the playoffs, you are somehow, I can say, are the underdogs. You have young players, many young players. Your game is based on fighting spirit, on that spirit. You see that spirit taking the triumph. I wouldn't say that we're based on a fighting spirit. I would say hard work. You know, the things we do in practice is just translating to the game. Everyday practice it's a war. It's just translating to the game. When you get to basketball, when you get on the court, age doesn't matter. It's who worked the hardest, who understand the game the best. That's all we're doing. We're just a cohesive unit, and we just translating what we do to practice in the game. Rero ngiye mbere yuko mba umutoza nabaye n'umukinnyi. Nimba hari ikintu najya nkomandaho ni ku basifuzi.
ndakubwira impamvu. Sinzi nimba uragera nko mu myitozo y'abakinnyi ngo ugerageze kubasifurira. Iki kintu kigoye cya mbere, utaha wagize abanzi benshi ngo yatwibye coach adusifurira kandi ari practice. Muri game biragoye kuza kuko umarbitre nawe ashobora kwibeshya cyangwa se ibintu akayibona uko utabibonye, atari muri angle ye, atari ikintu mvuga. Wowe ukora ibyo ugomba gukora, arbitre akora ibyo agomba gukora. Uyu munsi ntabwo nahita mvuga ngo arbitre yasifira ko match ntabwo mba nyibuka, wenda gisubiyemo nabibona, hari abashaka ko yakoze mistakes, ntabwo namenya intention nimba yakoze atabishaka, ariko na APR nibaza ko ashaka kuvuga ngo badusifiriye nabi. Nta muntu ujya wizera ko bamusifiriye neza. Ngiye kugeza ubu ntabwo nshaka kugenda mvuga ngo arbitre yasifiriye nabi. Ibyo yakoze we believe ko asifura ku rwego rwe kandi ashoboye, ari mu professionnel, harimo arbitre abafite experience badusifiriye. Mu by'ukuri ngiye navuga ko ibyo bintu simo nshaka kubitindaho, keretse na reviewinze match, ariko kugeza ubu ntabwo navuga ngo arbitre yakoze bidasanzwe. Ikibazo cyane kuri coach ku bakunzi b'ikipe ya Patriots, ni ubuhe butumwa wabaha muri kano kanya mbere yuko mwinjira muri playoffs? Ubutumwa nabaha ni uko twatangiye turi underdogs nk'uko bivuze, ariko buri game yose yazaga isa ukwayo. Nibyo tugerageza kubwira abakinnyi, nta pressure, ariko game yose ntabwo ibisa n'indi. Niba ibyo mukora muri practice mumeze neza, mugomba no kubikora muri game. Ngira ngo iyi match niyo nyine tutanatsinze fast break zihuse, kuko Jeff yari yavunitse agenda rimpinga acumbagira. Iyo ari muzima tuba tuzi ko fast break ziri bwihute, kuko agerageza kwihutisha umupira, uyu munsi ntibyakunze, ariko kubera ko afite experience agiye kugenda one possession at a time, buri position yose imwe kuri imwe. Nibaza ari benshi badushyigikire, tubijeje ko tuzatanga ibyo dufite. Muri Patriot muze yacu tuvuga ko ni Patriot passion. Ikintu nemera nuko players will go with the passion, bazakinisha umutima, ishyaka. Twizeye neza ko niba dufasha tugakomeza tugafatanya, bakadushyigikira nabo. Twatangiye ntawe byizeye, ariko kugeza uyu munsi nkuko Jeff yababwiye, ntabwo gahunda yo kugera muri playoff gusa, gahunda no gutwara igikombe. Nibaze badushyigikire, nandi maboko tuba dufite, kandi ngira ngo wabonye ko n'uyu munsi byagaragaye, bakomeze bazi. The last question to Jeff. As coach mentioned, you look like you got injured during the game. Was it right? Or can you tell us about your fitness? Can we hope that we are going to see you fit during the upcoming